nirigereranya n'umubyeyi w'umugore ufite umwana akavuga ati jewe uko mbakunda muzi uko umubyeyi wonsa umwana ati byashoboka ko umubyeyi wonsa umwana mwibagirwa ati byashoboka kandi koko bijya bibaho. Ingero turazifite nyinshi. Hari ababyeyi babyara abana akamureba akamujuguka kaza akamuta hano kuri paruwasi akigendera akamujyana kubakarikita bababikira akamutayo. Ndavuga ahantu bagiye babatana hano wari wigeze kubakarikita aho byo byabaye umuco barahabajugunya buri gihe na toilette zirabizi babajugunya. Hari n'ababatwara yamwonsaga akamuta akigendera. Ariko Imana ikavuga ngo ese umubyeyi nk'uwo ngo byashoboka ko umubyeyi yibagirwa umwana yonsa ngo bo bajya babikora ngo ariko jewe ngo sinzakwibagirwa ngo gumeze nk'uwaguciye mu biganza byanjye nk'imanzi. Birashaka kutubwira iki? Muri parenting heart umwana wawe guhora ku mutima. Aha muraza kumva ubukene dufite. Nzi neza yuko mubicayemo hano harimo benshi bavuga bati yo iyo mba naragize papa umeze gutyo, iyo mba naragize mama umeze naranezerewe. Atari uko bapfuye ababapfushije bo nyine ubwo ngubwo twifatanya nabo kubabara, ariko burya nta kintu kibi nko mu kuba umubyeyi wapfuye ahagaze. Ukaba umubyeyi wapfuye ahagaze, umwana wawe akabura se kandi uhari, umwana wawe akabura nyina kandi uriho. Parenting kuba umubyeyi kavuga ngo niyo byagenda biti sinjya nshoberwa, sinjya mburirwa, sinjya mangara, sinjya mbura uburyo uko byagenda kose sinshobora kukwiba. Iki rero nicyo gishobora kurema umutima umwana wese wicayemo hano, nicyo gishobora kugukiza ikintu cyitwa orphan spirit, umutima w'ubupfubyi. Nicyo gishobora kugukiza wounded heart, umutima ukomeretse. Reka mbanze mvuge kuri iki ngiki kuko burya umutima w'Imana nk'umubyeyi ni utwuzuza. Kera reka wenda mbahubwo buhamya kuko nzi neza ko bushobora gufasha abandi, kuko burya icyo umuntu yanyuzemo cyangwa indwara umuntu yakize ashobora kubifashisha abandi kugira ngo nabo. Kera jewe nakuze mfite iyo orphan spirit, nari mfite mama kandi ntacyo atakoze. N'ubu ndacyamufite aracyariho n'umukecuru, aga kumureba bazazi wanjye bazamubona niho. Hari n'igihe njya mvuga nti hari umunsi nzamukorera umunsi mukuru akiriho, kugira ngo namara gupfa batanu batazabate uriya mama we yajyaga avuga n'uguhe. Nzabwira abashiki banjye n'abavandimwe banjye rimwe tumukorera umunsi mukuru, ntumire n'inshuti zanjye tuze twicare turye, mbabwire nti this is my hero. Nigeze kubivuga abantu bamwe bararakara, abantu bagira gute, ariko reka mbabwire buriya your best hero nuwo watangiye ukiri uruhinja nta nundi ukuze. Umunyamakuru yarabimbaje arambwira ati intwari yawe, ndamubwira intwari yanjye ya mbere simvuze ko ari yo yonyine, ya mbere ni mama. Bibi kibazo ariko parenting niyo turimo kwiga. Bibi kibazo ngo ariko kuki atavuze ngo tagize gute kuki abana, ariko mubyumve neza ntabwo nagaye intwari z'igihugu. Nabivuze Kalero makuru ari umuntu wabimbaje, ndavuga ntumva ibyo navuze ndabisubiramo. Intwari z'igihugu, ariko iyo mama ataba intwari mba narabaye imbwa, kandi izo ntwari ntizari kunkura mu bubwa. Impamvu mubona abana benshi bagegeye mu muhanda suko igihugu kitabitaho, ko babuza ababyeyi babitaho kuva bakiri batoya. Turabashyira iwawa, turabajyana amageragere bamaze kuba bakuru, turabajyana mu bindi bigo bya za Gitagata za Nyagatare, ariko buri impamvu bajya Nyagatare, impamvu bajya iwawa suko igihugu kidafite abayobozi beza, igihugu kivuza ababyeyi. Ariko nubwo nagize mama rwose witanza akaba intwari, mujya mwumva kenshi hari n'amagambo ye njya nsubiramo. Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Ni indangagaciro zivamo. Twebwe ni ibindi nubwo turaza kubigeraho. Rero iki kintu kuko yambwiraga ati education ni ikintu gikomeye, uburere bw'abana kuva bakizamuka. Twanicaye tugereranya ibyacu by'Abanyarwanda, twebwe usanga umwana yaje aho abantu bakuru bari twihutira kumwirukana. Nta mwana wicara aho abantu bakuru bari. Burya impamvu Abayisiraheli bakomera, abana babo bicara mu bantu bakuru, bakumva abantu bakuru baganira, bakiga gutekereza nk'abantu bakuru, bakanabaza n'ibibazo abantu bakuru, nabo bakanababaza n'ibibazo. Naho twebwe umwana yaje mu bantu bakuru twihutira kumwirukana, va mu bantu bakuru genda usange abandi. Hanyuma twaranye tukavuga ngo ibintu none se uwo muntu Obedi atanzeho urugero, icyo gihe ayo masaha yose umwana yarebaga porno, abakuru barimo kugira bate? Bamwirukanye bamuha telefone yo kumuhugenza, hanyuma nawe ajya mu bindi.
So uyu munsi dutangiye iki cyumweru cya parenting, icyumweru cyo kurera. Hariya nibwira yuko n'uburyo twisi iki cyumweru iyo tutakita icyumweru cyo kurera abana, kuko parenting ntabwo ari ukurera abana. Parenting ni ukuba umubyeyi. Icyo nicyo kintu twagombye kwanza gutekereza, tukavuga ngo iki ni icyumweru cyo kuba umubyeyi. Kuko buri muntu wese wicaye hano, reka mbere impamvu iki cyumweru gifite umumaro munini. Buri muntu wese wicaye hano, icya mbere n'ukiri mutoya Imana nimuha umugisha. Reka nongereho ngo Imana nimuha umugisha, azaba umubyeyi. N'ukiri mutoya abitekereze ngo nubwo ndi muto ariko nzaba umubyeyi. Icya kabiri, uri hano wabyaye yibaza iki kibazo ngo ndi mubyeyi bwoko ki? Sibyo? Icyumweru cyo kuba umubyeyi. Icya gatatu, twibaza ikibazo kivuga ngo tuzageza ryari kuba ababyeyi. Buriya rero ikintu abantu bibeshyaho nabonye, abantu bibwira ngo iyo umuntu yabyaye abana bagakura bakagenda bakanashyingirwa ngo aba yarangije kuba umubyeyi. Ntabwo kuba umubyeyi birangira. Ubu ngubu hari igihe ndeba abana batoya, abuzukuru banjye, nkabareba nkavuga nti se aba bakobwa n'utundi tw'uduhungu tw'abana twareze, n'utundi twana tuba turaho, nkavuga nti se aba bana barimo gukorera muri generation yacu iteye uko muyizi, ejo bundi bazaba bameze bate? Ujye wibaza icyo kibazo. Isi abuzukuru bawe bakuriramo, niyo waba wararangiye gushyingira abakobwa bawe n'abahungu, ushobora kureba abakobwa babuzukuru bawe b'abahungu n'abakobwa ukavuga ngo Mana uzabarinde muri aba sinzabone barabaye batinganye nkiriho. Hari umumama umwe twaganiraga mu gitondo ambwira ati twe twaroreje, ati abana barimo baraba batinganye i Burayi. Ambwira ati rwose reka ne kujya muri detail kuko ashobora kuba arimo no kunyumva, ndavuga ati yantanzeho urugero. Ariko icyo mbabwira, ibyo byose ni ibintu bidutegereje, byagombye kudutera umwete. Niyo utanahangayikishwa n'abana bawe, uhangayikishwe n'abuzukuru uzagira, kuko ntabwo kuba umubyeyi bigira iherezo. Amen. Uyu mugoroba tugiye kwiga inyigisho ivuga ngo umubyeyi mu isura y'Imana. Umubyeyi in the image of God, mu isura y'Imana. Buriya ni ikintu gitangaje cyane kandi muraza kubibona. Imana ikitangira kurema yafashe isura y'umubyeyi, irangije avuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa. Amen. Mwigane Imana nk'abana bakundwa. Ayo ni amagambo tuza kureba. So icyitegererezo cya mbere Imana yahaye abantu cyo kuba umubyeyi niyo ubwayo, kandi ni ikintu ngira ngo muze kugitekerezaho cyane, mu cyumve, mwumve Imana nk'umubyeyi, mwumve icyo bishaka kuvuga. Kuko muraza kubona yuko ahantu dufite ibibazo bikomeye bya mbere nuko standard Imana yaduhaye siyo tugenderaho. So reka tubanze turebe amagambo, reka mpere hino aho Imana idutegeka kuba abantu bitegereza. Murebe mu Efeso ibice 5 umurongo wa mbere, avuga ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa. Niwo murongo ushaka guheraho, noneho nkawinjiramo. Nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa. Murabizi burya ikintu cya mbere abana bakora twagombye gutekereza nk'ababyeyi, nacyo turi buze no kugarukaho. Abana burya ni ba imitateur. Na mbere yuko umwana amenya ibintu, icya mbere arigana. Obedi yavugaga ngo umukobwa we subundi afite amezi angahe? Umwaka ugeze hose. Yarusinda imyaka y'ino kino giye kusiga yihuta. Buriya
uri umwaka wawe ufite amezi 12. Obedi ndamubona ejo bundi arongora, ubwo ntabwo natekerezaga yuko ashobora kuba afite umwana w'umwaka, dongo birambwira ko amazi 2 na kiwe numvaga yarongoye umwaka ushize. Imyaka irimo irihuta, ubwo ndimo ndasaza. Iyo umuntu ashaje imyaka irihuta, iyo akiri muto yatararongora igenda buhoro, cyane cyane iyo yabonye fiance. So icyo nendaga kubabwira, reka nikomereze. Obedi aratubwiye ngo umukobwa we w'umwaka n'amezi afata telefone ati alo. Icyambere ntaze alo icyo ariyo, nta na nimero ya kanze, ariko icyazi niki arimo arigana. Obedi arimo arigana se na nyina alo. Kuko burya ikintu cya mbere twagombye kureba nk'ababyeyi tukanagisobanukirwa mu buryo bwo kuba parents, no kubanza kwibuka ko abana bacu barigana. They are imitators, barigana. Kumenya ko umwana wawe azakwigana byagombye kudutera ubwoba. Jewe hari igihe mbona ababyeyi nkavuga nti nk'uyu mubyeyi ubu umwana wamubwiye ngo papa nzakwigane. Ngaho nimutekereze turamutse dufashe u Rwanda rwose uko rungana, buri mugabo buri mugore agatekereza gutya akavuga ngo ese ubu umwana wanjye ambwiye ngo mama njye nkwigana, nimutekereze ingeso zacika mu gihugu ko zingana. Murimo murabitekereza? Buri mugabo atekereze umwana wamubwiye ati papa nzakure nkwigana nse nawe. Nzi neza yuko hari ibintu byinshi abantu bareka baramutse koko ari ababyeyi, kuko hari ingeso abantu bagenderamo bavuga ngo uva izi ngeso, kandi ugasanga, reka mbahe nk'urugero. Naje gukora ubushakashatsi, ariko ntabwo bisaba ubushakashatsi cyane, buri muntu wese wabayeho arabizi. Abagabo basambana bose barafuha. Ndabeshya? Abagabo basambana bose barafuha. Iyo abyaye umukobwa ashobora no kumuzirika akamushyiraho n'ingufuri, cyangwa akamushyiraho umuntu umuherekeza agafuha. Ukibaza se none papa kuki ufuha kandi ndimo kukureberaho? Nkwigane. Imana yo iravuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa, sibyo? Umugore ashobora kugira amahane agatuka abakozi akagira gute, yasanga umwana we arimo gutongana akamukubita ngo ntugatongane kandi ajya kubona waciye ibintu mu rugo, ubwo se akubwiye ati mama ko nari ndimo kukwigana, bamubwira ngo iki? Imana yo rero iratinyuka ikavuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa. Buriya hariho n'abantu bantangaza cyane. Paulo yandikira Abakorinto arababwira ngo mujye mugera ikirenge mu cyanjye nk'uko nkigera mu cya Kristo. Abantu benshi baramutse babayonete nk'abapastori ntabwo yatinyuka kubwira Abakristo ngo mugere ikirenge mu cyanjye, kuko abazi neza yuko ari ibintu by'amanyanga bamo bidatunganye. Abapastori bamwe bisoneye imisoro, bakubwira ngo bo bakira ibyacumi ariko ntibabitanga, bakanabishakira n'inyigisho bishimangira. Ubwo se Abakristo bakubwiye ati pastor reka tukwigane tugende nk'uko ugenda, ngira ngo ya migisha yajyaga arekura yahita ikamo. Mwigane Imana nk'abana bakundwa. Muzabibona neza muri Bibiliya iteka ryose Imana yipresenta nk'umubyeyi, yarangiza agatubwira ngo niba mushaka kuba ababyeyi ni munyigane. So ububyeyi bw'Imana burangwa n'iki? Nicyo ngira ngo duhereho. Reka duhere muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 2, kuko aho ngaho Imana yo yigaragaza nk'umubyeyi, ariko umubyeyi uri disappointed, umubyeyi ubabaye, kuko aho Imana irivuga nk'umubyeyi. Igice cya mbere cya Yesaya umurongo wa 2 itanga ijuru, iravuga ngo umva wajuru we, tega amatwi nawe wasi we, kuko Uwiteka avuga ati nonkeje abana ndabarera ariko barangomera. Inka imenya nyirayo n'indogo bimenya urugo rwa shebuja, Abisirayeli bo ntibabizi, ubwoko bwanjye ntibubyitayeho. Ariko ikigaragara nuko Imana iravuga ngo jyewe ndi umubyeyi, nonkeje abana ariko barangomera.
ubwo n'ubu umubyeyi ukagira abana bakakugomera uzegera Imana muzayaga kubwira uti humura nanjye mwarananiye, kuko Imana nayo ifite abana bayinaniye. Nigeze kwifashisha umubyeyi umwe yari yagize ikibazo, umwana we akora amakosa, arambwira ati uyu mwana ntesheje agaciro, ati uyu mwana aranyandaritse aranyandagaje. Ndamwegera ndamukomanga nti humura ubwo uri umurokore nibyo ngiye kukubwira urabyumva, nti niwegera Imana murafatanya kurira kuko natwe twarayinaniye. Uriya ntitwayinaniye ra? Nongeje abana Imana, ikintu gitangaje no kumva Imana yivuga nk'umugore. Ubundi tumenyereye Imana papa data wa twese uri mu ijuru, ariko Imana kenshi iyo yivuga ivanga umugabo n'umugore. Nongeje abana ndabarera ariko baranga barangomera. Umubyeyi urimo hano nuzabona abana bakugoye uzavuge utereka negera Imana tubiganire kuko nayo ndabizi twarayigoye, kandi icyo bizakwigisha umutima wa kibyeyi. Umutima wa kibyeyi wa mbere tuwigira ku birenge by'Imana iyo uyumvise ivuga ngo nonkeje abana ndabarera barangije barangomera, ugakomeza ugakunda gusa, ugakunda unconditionally, ugakunda nk'Imana. Haleluya. Aha rero niho ushobora guhita wumva gap, ekari, itandukaniro riri hagati yacu n'abo twagombye kubabo, kuko twebwe nk'ababyeyi iteka ryose twigira ibitangaza, ntabwo tugira the father heart or the parent heart of God. Umwana akora ikosa ukagira ngo we nta makosa wigeze ukora kuva wabo, ariko Imana inavuga ngo aba bantu nonkeje abana ndabarera ariko barangomeye. Hari nawe igera ikabahenda ikababyinirira atari mwagerageje. Ariko icyo nashaka kubereka nuko Imana iteka ryose yigaragaza nk'umubyeyi. Aya magambo yo muri Yesaya unayasanga no muri Maraki igice cya mbere umurongo wa 6, kuko ndimo ndabereka ahantu hose Imana yivuga ikivuga nk'umubyeyi. Maraki igice cya mbere umurongo wa 6 Imana iravuga ngo umwana yubaha se n'umugaragu kubaha shebuja. None ndiba ndi so mwanyubashye mute? Cyangwa se niba ndi shobuja igitinyiro cyanjye kirihe mwabatambye mwe basuzugura izina ryanjye? Ni kwiteka nyine ngababaza. Umwana yubaha se, niba ndi so mwanyubashye mute? Ubona kenshi icyo ni ikibazo Imana ikunze kubaza abantu, ariko icyo nashakaga kubereka nizi impande ebyiri z'Imana. Mu gice cya mbere ubundi nta mugabo wonsa, sibyo ra? Nta mashereka turagira kugeza uno munsi, n'uwitugatuze umwana muhamata ariko nta uragira amashereka ngo yonse. Ariko Imana yo yivuga nk'umubyeyi w'umugore ikavuga ngo nonkeje abana ndabarera. Hano ikivuga nk'umubyeyi w'umugabo ikavuga ngo ndiso. So bikwereka ngo ubundi parenting yose ari abagore ari abagabo bisanga mu Mana. Imana igaragara nk'ababyeyi bombi kuri twe igaragara nk'umubyeyi w'umugore, kagaragara nk'umubyeyi w'umugabo. Indi image murebe muri Yesaya 49, ndimo ndabereka isura y'Imana nk'umubyeyi. Yesaya 49 Imana irongera ikivuga gutyo. 49 yo ndayikunda cyane kuko ibamo yavuga ngo Yesaya 49 kuva ku murongo wa 15 wa 16 iravuga ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa? Umva, the father heart of God. Mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntababarire uwo yibyariye? Icyakora bo babasha kwibagirwa, ariko jye sinzakwibagirwa. Dore nguciye mu biganza byanjye nk'uca imanzi, kandi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka. Imana irigereranya n'umubyeyi w'umugore ufite umwana akavuga ati ngewe uko mbakunda muzi uko umubyeyi wonsa umwana. Ati byashoboka ko umubyeyi wonsa umwana mwibagirwa? Ati byashoboka, kandi koko bijya bibaho. Ingero turazifite nyinshi. Hari ababyeyi babyara abana akamureba akamujugunya, akaza akamuta hano kuri paruwasi
akigendera kamujyana kubakarikita bababikira akamutayo. Ubwo ndavuga ahantu bagiye babatana, hano wigeze kuhamuta kubakarikita aho byo byabaye umuco, barahabajugunya buri gihe na toilette zirabizi babajugunyamo. Hari n'ababatwara yamwonsaga akamuta akigendera. Ariko Imana ikavuga ngo ese umubyeyi nk'uwo ngo byashoboka ko umubyeyi yibagirwa umwana yonsa ngo bo bajya babikora, ngo ariko jyewe ngo sinzakwibagirwa, ngo gumeze nk'uwaguciye mu biganza byanjye nk'imanzi. Birashaka kutubwira iki? Muri parenting heart umwana wawe guhora ku mutima. Aha muraza kumva ubukene dufite. Nzi neza yuko mu bicayemo hano harimo benshi bavuga bati yo iyo mba naragize papa umeze gutyo, iyo mba naragize mama umeze gutyo, mba naranezerewe. Atari uko bapfuye, ababapfushije bo nyine ubwo ngubwo twifatanya nabo kubabara, ariko burya nta kintu kibi nko mu kuba umubyeyi wapfuye ahagaze. Ukaba umubyeyi wapfuye ahagaze, umwana wawe akabura se kandi uhari, umwana wawe akabura nyina kandi uriho. Parenting, kuba umubyeyi. Imana ikavuga ngo niyo byagenda bite, nge sinjya nshoberwa, sinjya mburirwa, sinjya mangara, sinjya mbura uburyo, uko byagenda kose sinshobora kukwibagirwa. Iki rero nicyo gishobora kurema umutima umwana wese wicayemo hano. Nicyo gishobora kugukiza ikintu cyitwa orphan spirit, umutima w'ubupfubyi. Nicyo gishobora kugukiza wounded heart, umutima ukomeretse. Reka mbanze mvuge kuri iki ngiki, kuko burya umutima w'Imana nk'umubyeyi ni utwuzuza. Kera reka wenda mbahubwo buhamya kuko nzi neza ko bushobora gufasha abandi, kuko burya icyo umuntu yanyuzemo cyangwa indwara umuntu yakize ashobora kubifashisha abandi kugira ngo nabo bakire. Kera jewe nakuze mfite iyo orphan spirit. Nari mfite mama rwose kandi ntacyo atakoze, n'ubu ndacyamufite, aracyariho n'umukecuru. Abashaka kumureba bazazi wanjye bazamubona niho aba. Hari n'igihe njya mvuga nti hari umunsi nzamukorera umunsi mukuru akiriho, kugira ngo namara gupfa abantu batazabate uriya mama we yajyaga avuga n'uguye. Buriya nzabwira abashiki banjye n'abavandimwe banjye, rimwe tumukorera umunsi mukuru, ntumire n'inshuti zanjye, tuze twicare turye, mbabwire nti this is my hero. Iyo nigeze kubivuga abantu bamwe bararakara, abantu bagira gute, ariko reka mbabwire buriya your best hero nuwo watangiye ukiri uruhinja nta nundi ukuze. Hari umunyamakuru yarabimbaje arambwira ati intwari yawe, ndamubwira intwari yanjye ya mbere simvuze ko ari yo yonyine, ya mbere ni mama. Bibi ikibazo, ariko parenting niyo turimo kwiga. Bibi ikibazo ngo ariko kuki atavuze ngo tagize gute, kuki abana, ariko mubyumve neza, ntabwo nagaye intwari z'igihugu. Nabivuze Kelero makuba ari umuntu wabimbaje, ndavuga ntumva ibyo navuze ndabisubiramo. Nemera intwari z'igihugu, ariko iyo mama ataba intwari mba narabaye imbwa, kandi izo ntwari ntizari kunkura mu bubwa. Impamvu mubona abana benshi bagegeye mu muhanda si uko igihugu kitabitaho, nuko babuze ababyeyi babitaho kuva bakiri batoya. Turabashyira iwawa, turabajyana amageragere bamaze kuba bakuru, turabajyana mu bindi bigo bya za Gitagata za Nyagatare, ariko buri impamvu bajya Nyagatare, impamvu bajya iwawa si uko igihugu kidafite abayobozi beza, nuko igihugu kivuze ababyeyi beza. Ariko nubwo nagize mama rwose witanza akaba intwari pe, mujya mwumva kenshi hari n'amagambo ye njya asubiramo. Nubwo mperutse kumubaza ejo bundi turi twenyine turi barinda, amagambo wajya kumbwira kera yagiye, nuko wabonye narakuze. Mama yagiraga wisdom, yinspirinze imitekerereze yanjye pe, ankuramo ububwa. Hari ningira ngo hari na mugenzi wacu umwe hano yigeze kumubaza kuki iteka ryose uvuga so ubukwe ukavuga mama wawe, nta data nigeze ngira.
data bamwishe mfite imyaka 5 sinagize igihe cyo kumumenya, yaba yarabayeho nzi neza ko nawe hari ibyo yaranyubatsemo simbizi, biterwa n'ukuntu yari kuba yarabayeho. Ariko icyo mbabwira ndagira mwumve iyi orphan spirit ikurwamo n'Imana, kuko buriya dufite layers ebyiri za parenting. Layer ya mbere ni ibyo ababyeyi batwubakamo, ibyo badukorera. Mama rwose nta kintu atakoze, yaturinze kunywa inzoga, yaturinze kuba ingegera, umva yari afite indangagaciro ziri hejuru. Ariko maze kuba mukuru mba narabaye ikirariyo ntagira Yesu, kuko nageze aho ngaho mba mvuye iwacu mba ndagiye, ntabwo mama yaragihari. Ariko iyi Father Heart of God niyo yamvuye ubupfubyi nari mfite, kandi naragize mama unyitaho. Kubera iki? Hari igihe ukuru uvuga ngo iyo papa aba yarabayeho, iyo papa bariho ukavuga uti ubungubu iyo papa haba iki kibazo simba nkifite. Ndibuka mfata diplome ya secondaire, niba hari ijoro nariza amarira, kandi umunsi nagombaga kwishima. Burya satani ni umugome, ahengera umunsi wagombye kwishima, orphan spirit agakanda buto yayo ikazamuka. Ndarandira muri dorotwari, kuko nibutse yuko buri buke tugafata diploma, ariko jewe ntawe nzabona uyifata ndangiza university. Urumva bwo nari namukuru mfite imyaka 24, yewe nabonye n'amanota yayandi. Maze kudefanda memoire bankomeye amashyi, satani aranyihererana ayangura ngo uze ko wadefanze na juri gahaguruka akagukomera amashyi. Hari ibyo bita ko mu maximum raude muri juri, aho juri haguruka akaba ari banza kugukomera amashyi mbere yuko abandi bagukomera amashyi iyo wabonye amanota menshi. Ngeze mu cyumba satani aranyihererana ayangura ngo uze bagukomera amashyi, yari wakubonye bayagukomera, hari umuntu w'iwanyu wari uhari. Nararize kandi mfite imyaka 24, kuko narongeye mbi mfubyi kandi ndi mukuru. Orphan spirit bamwe muri mwebwe murayifite. Hari n'igihe utangiye kwigisha gutya uhita uyibona isohotse mu maso y'abantu, ukareba mu maso y'abantu ukabona abantu bayifite. Ariko umunsi umwe Imana iranyihererana ndi mukuru, yambwira ko ibi bintu uhoramo by'ubupfubyi bwawe n'iki wabuze. Mana urabona nize, wize bikugora se? Byo naba mbeshye, ntabwo nize bingora. Ari mu bwenge, ari no mu bintu by'amafaranga, ntabwo nize bingora, ntabwo bigeze wanyirukanira amafaranga. Mama yabaye intwari kabisa, ari mara araturihirira na mushiki wanjye nkurikira, kuko niyo twe twabanje kwiga, abandi bize twarakuze. Hanyuma ariko yego amafaranga yabaga make, ariko ntabwo yigeze aba make ku buryo wanyirukana. Ariko kumva hari icyo wari ubuze. Nabonaga abandi bana bafite pocket money. Ibuka yuko iyo papa aba ariho, kuko yari n'umucuruzi, yari afite kashi. Ubu nanjye nari kubajya ngenda afite pocket money, ifite n'inkweto y'ingozi. Nari mfite inkweto za pantufura, ariko nkabona buriya nabonaga abana bambaye inkweto z'ingozi, nkavuga nti buriya nanjye nari kuba mfite ingozi iyo papa bahari. Yawe Imana iranyihererana irambwira ngo se inkweto y'ingozi ntabwo ari yo yagutuma ubona amanota cyangwa n'ikindi. Cyari cyakujyanye kwiga, si ukwambara inkweto y'ingozi, ni ukwiga, kandi warabikoze birakunda. Sinakubereye so, Imana rwose ntacyo nakuburanye. Hanyura ngo none kuki uhora wumva ari imfubyi? Nta bantu uzi bari bafite base batageze aho wageze. Nsubira ku musozi wacu sanga ahubwo bamwe ni base bababujije kwiga ngo bajye kuragira inka. Yewe mama nkubitira kwiga, abafite base bababuza kwiga. Ndabona guzi ko ari byo ya orphan spirit. Buriya rero iyo utangiye kubara imigisha Imana yaguhaye, ikuvura orphan spirit. Ariko iyo mvuga gutya, icyo ndimo gushaka kubumvisha ni ukuvuga ngo niba Imana izamvura orphan spirit, nta mubyeyi wagombye kwemerera umwana we kubana uwo mutima kandi ukiriho. Murimo murankurikira neza? Nta mubyeyi wagombye kwemerera umwana we kubaho yicuza
kandi uriho. Kuko icyo Imana igukorera kubwira mwumva be comforted, ire mu mutima, komera umutima kuko nakubereye umubyeyi. Ariko Imana ijya kukubera umubyeyi n'ubundi naso iyo ariho Imana ikubera umubyeyi, iyo atariho ikuba kabiri, ikakubera umubyeyi ikajya guhoza amarira, ko ubundi siko byagombye kugenda. Nta mubyeyi wagombye kugira abana ngo bajye bahozwa n'Imana kandi ariho, kuko n'icyo Imana yagushyiriyeho kuba umubyeyi mu isura y'Imana. Umubyeyi ukunda abana be rero, hari Imana iravuga ngo umva ngo umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana ariko sinzakwibagirwa jyewe nk'Imana yawe. Twigeze kujya ahantu umuntu avuga ikintu ariko jyewe cyaranshadira inzira, ariko n'ubu sinkikora neza. Hari igihe iyo naramutse neza ngira gutya nkaba umwana mwiza nkisanga nabikoze. Twagiye mu kiriyo cy'umubyeyi umwe yabyaye abana be ariko yareze n'abandi bana benshi nyuma ya jenoside. Noneho abana bamutangira ubuhamya bwanteye challenge. Umwana aravuga ngo ikintu nakundiraga papa, kandi ntabwo yari umwana we yabyaye, ngo ntabwo icyumweru gishobora gushira, ntabwo icyumweru cyashoboraga gushira atampamagaye ngo mbaze ngo umeze uti. Ndabitekereza ndavuga ariko ko nanjye ngira telefone, ko na nimero z'abana nareze bose nzifite, kuki ntagira uyu mutima wo kubahamagara? Ariko Imana yo hano iravuze ngo ese umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana we? Ngo birashoboka ko yamwibagirwa, ngo ariko jyewe sinzakwibagirwa, ngo naguciye mu biganza nk'imanzi. Bivuga ngo iyi Imana irambuye ikiganza ihita ibonamo izina ryawe. Abana bakaduhora ku mutima. Iki neruye kubibabwira kuko rwose hari igihe mba nabaye umwana mwiza nkabyibuka. Iki nangireka yuko ntabikora neza nuko hari abana bacu baba kuri, bamwe bari Butare nako bari Huye, undi kwisigaye yitwa, abandi bari hanze, barubaza Australia mu bana twareze. Hari igihe mpamagara ngo ngaho ari Butare, no umuhungu ni ukunze no kubimbwira ati daddy ati hawaye iki. Uzi kubona uhamagaye umwana ati ubu kugira ngo papa mpamagare agomba kuba ari ikintu cyabaye. Awe nashaka, I was just saying hello. Kuko ubundi uzigiye muhamagara mubazi ibya tuition, mubazi by'amafaranga y'ishuri, mubazi biki. None hari igihe nigeze kumuhamagara avuga ati daddy hawaye. Ndavuga ni kubera iki ati kumpamagaye. Ariko Imana iravuga ngo jyewe ngo sinzakwibagirwa, ngo every day. Kandi umenye Imana ireba mu biganza byayo kenshi kuko ihora irimo gutanga, ngo buri munsi ndakubona naguciye mu biganza nk'imanzi. Reka dutangire kuba ababyeyi bameze nk'Imana. Reka nongereho kandi kamwe mu ishusho y'Imana nk'umubyeyi nkunda cyane, naho yenda kugaragara nk'umugore. Yesaya 46 umurongo wa 3 tugeze ku wa 4, ngo ni munyumve mwanzu ya Yakobo mwe, namwe abarokotse bo mu nzu ya Isirayeli mwese, abo nahetse mukiri mu nda. Nkabaterura mukivuka, nkabageza mu zabukuru, ndiwe IREMBO. Muzarinda imvi z'uruyenzi nkibaheka. Nijye waremye, nijye uzaheka, ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza. Umwana kwicara n'umucutsu ukamuheka, ukamushyira mu mugongo ukamuheka, imvi zikazarinda z'uruyenzi ukimuheka. Iki rero ni isura nziza y'umubyeyi ukayaringa kuva umwana akiri mu nda. Ni mwimagine umugabo wita ku mwana akiri mu nda, kuko Imana ntivuga ngo narabatwise, oya, iravuga ngo narabahetse mukiri mu nda. Mu yandi magambo, nabahekanye na nyoko wababyaye. Ndabaheka mukiri mu nda. Kandi hari ahantu David bivuga neza koko ngo you were watching me,
ngo igihe nari nkiri urusoro nkiri mu nda Imana yari ihagaze iri vigilant irimo coaching uko umwana akura ikakwitegereza bwacya mu gitondo ikazi gasura ikavuga ngo ngo ndabona hari ibintu byiyongereyeho ikongera ikazi gasura ikabona hari ikiyongereyeho ngo narabahetse mukiri mu nda ngo mukivuka ndabaterura ngo nige wahetse n'ubu ndaheka ngo nzabaheka kurinda imvi z'uburuyenzi. Haleluya. Ariko dushatse kuba ababyeyi mu isura y'Imana nuko twagombye kumera. Murabizi jewe icyo ari ibintu ndimo kwiga uko ngenda nkura nk'umubyeyi, kuko burya hari ibintu ugomba gushyira mu bana bawe ukanabafasha no kubigendamo, mukagendana urwo rugendo. Nubwo nababwiye ko giye gukomunika kwanjye n'ubundi namwe muranabiza abakristo, jewe uri afite ukuntu nteye nabi, ibintu bya telefone sinkunze kubibamo, ibintu byo guhamagara ntabwo ari impano yanjye, kandi ubwo harimo benshi bashobora kuba nameze nkanjye. Ntabwo ari impano yanjye guhamagara na telefone, ariko gucaringa jewe I care. Nshobora no kuguheka bibaye ngombwa, ntabwo ari ukukubeshya, muzabaza umugore wanjye. Ije niwo gushaka kubigisha nk'umubyeyi, you must care. Niyo naba narakuze you care kandi ukabigaragaza. Bane ngo nzabaheka imvi zirinde z'uburuyenzi ntibahetse. So icyo nashaka kubereka ni uyu mutima wa kibyeyi w'Imana, uyu mutima wa kibyeyi w'Imana. Imana ikavuga ngo noneho mwigana Imana nk'abana bakundwa. Haleluya. Kuko hariya muri Yohana 3:16 ni ibintu abantu batajya batekerezaho cyane. Baravuga ngo murebe urukundo ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Icyo ni cyitegererezo cya a father heart, donc a loving heart, umutima ukunda ku buryo utanga. Ariko Imana igiye kuduha ikigereranyo irarenza rwose, katubwira ngo narabakunze, see how much I love you, ntacyo ntatanga ku bwanyu. Ariko muri kino gihe ureba ababyeyi bamwe ukareba ukuntu bitwara, ukareba ukuntu bameze, kwibaza atari ko ngaruka inyuma noneho kuri uzangero nagiye mbaha, kuko ibindi tuzabyiga ejo tuzakomeza muri uyu murongo w'ibintu, kuko inshingano zacu ziva muri identite yacu. Imana ikavuga ngo niba mushaka kuba ababyeyi beza mwigana Imana nk'abana bakundwa. Haleluya. Noneho ukabaza se babyeyi muri hano, Imana ikubwiye ngo ariko buriya umwana wawe naza akakubwira ngo nkwigane, wamubwira ngo yego? Iyo niyo challenge ya kibyeyi, kwigana Imana nk'abana bakundwa, tugakunda abana bacu ku buryo ntacyo twasiga inyuma. Amen. Reka noneho turebe mu ruhande rwacu nk'ababyeyi icyo dutegerejweho, kuko buriya mu gukunda abana bayo Imana iteka ryose ihamagarira abantu kugendera mu ndangagaciro zayo. Muraza kubyumva, kuko noneho mu buryo Imana nk'umubyeyi muzareba iteka ryose ikintu Imana yitotombera ni kimwe gusa. Iravuga ngo nakunze abana ndabarera barakura barangije barangomera. Bivuga ngo hari indangagaciro, hari amategeko nabigishije ariko siyo bagenderamo. Burya ku bana mwese muri hano n'ababyeyi mwese muri hano, ikintu cya mbere Imana itwigisha ni ukwigisha abana bacu indangagaciro zacu. Utazifite rero ntazo azabaha. Twigeze guherekeza umuntu
ndabona Pastor Zaidi yicaye mu hano warabyibuka buriya pastor duhora mu ishuri c'est school nta tuition dutanga nta minervari ariko turiga umwana arahagarara umurambo wa se bijya twari twakaje muri urusengero twatukiri hari haruguru umurambo wa se wari uri hano muri kofini imbere umwana arahagarara tumuha mikrofone kuko niko tujya tubikora hano ati papa ati hari ibyo mwibukiraho ati icupa rya mbere rya byeri nanyoye niwe waringuriye iyo ni ndangagaciro nimero ati ijoro rya mbere nagiye mu kabyiniro ati ni papa twari twajyanye ndangagaciro nimero 2 atari ko papa atugiye kare kuko hari ibintu byinshi usize tutarangije legacy wanyigishije kunywa byeri wanyigishije akabyiniro ariko hari ibintu usize tutarangije irresponsibility ntabwo ndi bujye muri detail kuko byo batari barangije byo wari kuba hari yari kubimenya ariko icyo nenda kubabwira icyitegererezo mwigana Imana abana bakundwa sibyo reka noneho turebe icyo tugomba kubamo icyitegererezo Paulo icyambere tubanze turebe uko Imana itegeka abantu bayo ko ivuga ngo nigishije abana banjye ariko barangomera mu gitabo cyo gutegeka kwa 2 ibice 6 cyangwa reka mbere ku itangiriro kuko niryo ribanza mbere itangiriro 18 Imana ivuga kuri Aburahamu iravuga ngo kuko icyatumye mumenya umurongo wa 19 icyatumye mumenya no kugira ngo ategeke abana be nabo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka bakora ibyo gukiranuka baca imanza zitabera kugira ngo Uwiteka azanira Aburahamu ibyo yamuvuzeho aya magambo 3 akurikiranye Imana iravuga ngo icyatumye Aburahamu mumenya mu bundi buryo no kuvuga ngo icyatumye Aburahamu mugira inshuti yanjye no kugira ngo abikitegererezo cy'ababyeyi akora iki icyambere ategeke abana be nabo mu rugo rwe bazakurikiraho abategeke iki gukomeza mu nzira y'Uwiteka ikintu cyambere twe nk'ababyeyi twagombye gutegeka tugatoza abana bacu no gukomeza mu nzira z'Uwiteka iyo niyo legacy isumba izindi niwo murage dushobora kubaha gukomeza mu nzira z'Uwiteka icya kabiri bakora ibyo gukiranuka bavuga ngo bafite imico itari y'ubugegera bafite imico itari y'ubusambanyi bafite imico itari y'amacakubiri bakora ibyo gukiranuka bagenda batunganya icya gatatu baca imanza zitabera bivuga ngo no muri civic behavior baca imanza zitabera donc bitwara neza mu gihugu usanga kenshi abana bacu tubigisha kubingegera kera ibyo muzajya mwumva ntangurwa rugero mama yarafite values ziri hejuru kandi zimfluenceje uburyo twitwara iwacu icyambere wacu nta munebwo haba mu bana b'iwacu nta munebwo ubamo kuko mu bintu byashoboraga yawe ati umunebwe abimbwa nta munebwo w'iwacu twabyukaga kare mu cyaro baryama kare sinavuga ngo tukaryama dutinze twabyukaga kare tukaryama kare ariko tukabyuka kare ubundi mu bantu babyuka kare badatinya imbeho badatinya imvura badatinya iki twabyukaga kare nta munebwo w'iwacu kandi twese turi industrious icya kabiri kubeshya umva kubeshya byari next ngira ngo byakurikiranaga nibindi byaha bikomeye byose kubeshya arakubwira ati umuntu ubeshya bari umutindi
so ni indangagaciro. Kubeshya kubera umuntu ubeshya, umuntu uvuga ikintu agakora ikindi, umuntu ukubwira ikintu ntagikora aba ari umutindi. Ibintu by'ubutindi bose muzabyitegereza biranangora kubeshya. Icya gatatu, twajyaga turagirana n'abandi bana, kandi burya mu cyaro rwose abana bacukura ibijumba, baca ibigori bakabyutsa. Twebwe rero icyo gihe tunakura muri Muhazi, buriya ubugegera bwagiye bwiyongera muri za 60 na dukura. Uzi ko abantu bafataga imyumbati bakayishyira mu bintu by'ibyatsi bagakora bakayihambira, bakagenda bakayinika muri Muhazi, ntagire umuntu yiba imyumbati y'ibivunde rwose, ikagenda ikinira muri Muhazi, bakazayikuramo bakayizamura bakayitonora bakayanika. Abarobyi nibo bajyaga bibaho imyumbati nayo mike yo kwiyokereza bakirira amafi babaga barobye, n'abashumba. Ariko nabwo ntabwo bibaga imyumbati yose, wakuragamo umwe cyangwa ibiri ukawotsa nyine ukawurya. Mama akatubwira ati nzumva mwacukuye ibijumba cyangwa mwaciye ibigori cyangwa mwinuye imyumbati, nzabakubita uruhu rubave ku mubiri. Ariko ukabona abandi babyeyi, nk'umwana akaba yagiye akajya mu myumbati y'abandi akavanamo umwumbati mu ntuza, ababyeyi baza gukureba ingabo bati umwana wanyu yatwokereje imyumbati. Baragose ibyo abana ntibabikora. Ukabona ababyeyi rwose bari supportive, biri nomo ku mwana aca ibigori, biri nomo ku mwana acukura ibijumba, nta kibazo. Buriya rero Imana yavuga ngo Aburahamu icyo nagutoranirije ni ukugira ngo wigishe abana bawe kugira indangagaciro, bagendere mu nzira z'Uwiteka, ariko no mu gihugu baca imanza zitabera. Uzi ibi nabyo reka mbimutangiremo ubuhamya. Umuntu wa mbere wanyigishije nubwo nari mbifite mu mutima, mama, mu bintu n'uno munsi turabana. Abakecuru benshi umva we yapfushije umugabo, papa bamwishe muri 63, ariko mama biriya bintu by'amoko yahoraga atubwira ati burya umuntu aba mubi ku giti cye, ntabwo aba mubi kubera ubwoko avukamo. Sinzabumva nibi bintu. N'uno munsi no muri Gacaca baraje bari baranamusenyeye inzu, bagira bataraza ati abashenye amazu n'umugabo wanjye mwaramwisha aragenda, inzu siyo yatuma ntimuzanyishyure, ntacyo mwanyishyura, ntacyo mufite mu ndusha, mugende ndababariye. Ariko mu bintu namwigiyeho, kiriya kintu Imana yabwiraga aba bana bawe uzabigishe kugira ngo hanze hariya in the nation baca imanza zitabera, be kuba ingurumbanya, be kurya ruswa, be kuba abajura, be kuba ingegera. Bagomba kubitozwa bakiri bato. Ukarera abana kabisa bazavamo abantu b'abagabo, bazajya mu gihugu yahagarara muri position, ukabuzi ko atazajya amageragere. Kavuga ngo uyu mwana wanjye naramutoje, n'aba minister, n'aba meya, n'aba executive, ndabizi neza nakurikiza ingeso namutoje, uretse nampemukira ubundi ntabwo azendinga pari mageragere. Yari imitungo y'igihugu, baca imanza zitabera. Urabona iyo responsibility y'umubyeyi ijya beyond the daily, ijya beyond iby'uyu munsi. Niyo mpamvu rero Imana ivuga ngo narabahetse mukiri mu nda, ndabahetse n'uno munsi nzarinda baheka. Abana banjye ariko bamwe batangiye kwinjira muri za responsibility da. Ubumenya ngiye gutangira gahunda yo kujya mbabwira nti rero shaho sinzakugemurira amageragere, nunajyayo uzajyeyo bakubeshya ariko ntuzajyeyo wabikoze. Hari indangagaciro tugomba gutera mu bana bacu. Hari abana nsigaye numva muri kino gihugu ngo nta kintu cyiza kiba mu Rwanda, ngo nta kintu cyiza. Uyu mubyeyi wareze umwana wamwumvisha ko mu Rwanda nta kintu cyiza, azavamo umuyobozi ukunda igihugu? Jewe mva narumiwe. Ariko turimo turiga iki? Parenting for greatness. En fait uyu munsi nari nashatse kwiga title, nari nashatse kwita ngo parenting for greatness, kurera abana ubateramo indangagaciro zizatuma babihangange. Tuzabyiga ejo. Ariko parenting for greatness, kurera abana ku buryo n'umujene wicaye hano avuga ngo we are being built for greatness. Ukarera abana uvuga ngo aba bana turabarera ngo bazabe ibihangange.
kuko iryo ni isezerano ry'Imana, ariko tuzabyiga ejo. Imana iravuga ngo abana b'abakiranutsi bazagira amaboko mu isi, ko bazaba ibihangange. Kugira iyo mindset nk'umubyeyi ukavuga ngo abana wanjye nzabateramo izi values ku buryo baba great. Amen. Kuko twebwe twigira ku birenge by'Imana. Iravuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa. Tuzabigeraho dute? Kugira ngo abana ubarere kuriya, niho ngiye kujya handi mu gutegeka kwa kabiri ibice 6. Gutegeka kwa kabiri, kuko buri Imana yashyizemo isezerano, irabwira ngo buriya ngo Aburahamu ibyo bintu nubikora ngo nzagusohorezaho amasezerano, ngo ibyo navuze byose ku bana bawe. Kandi umuzi ibyo Imana yari yasezeranije Aburahamu, yari yaramubwiye ngo urubyaro rwawe ruzatwara amahanga. Nibyo nababwiraga, nahoze nganira na ambasaderi wa Isirayeli, mubwira nti mwebwe, ambwira ati ni gute u Rwanda rwakwigira kuri Isirayeli? Ndababwira nti gahoro y'Isirayeli muratandukanye. Mwebwe mukura mugendera kuri Tora ni iri sezerano rya kera. Abana baho bicarana na base bakabigisha Tora, aya mategeko ya Mose. Buriya amategeko ya Mose niyo yatumye Isirayeli igihugu gikomeye. Ni igihugu cy'abantu bakunda igihugu cyabo, ni igihugu cy'abantu banga ibintu by'akajagari, ni igihugu cy'abantu banga ibintu by'ubunebwe, ni igihugu cy'abantu banga ibintu by'ububwa. Aho twebwe usanga twarabwimitse, ahubwo umuntu w'indyarya, w'incakura, w'umwambuzi niwe twita ngo azi kwirwanaho. Ngo abonye igihe Antwane bamushingiye kiriya kigo ngo amaze kubaka amazu 3, yayubatse atese. Umujura tukamwita umugabo. Muri Tora umujura bamwita umujura nyine. Akababwira ati ntuzaba umujura, ujye ukora ugere kuri byinshi ati kutibye. Naho twebwe ahubwo twigisha abana yuko bagomba kwiba kugira ngo bagere ku bintu vuba. Ndamubwira ati mwatwigiraho mute? Ndamubwira ntiwaduha culture yanyu ikabi yacu. Twebwe Imana turayisunika, bo barayikurura. Ntabwo ushobora kugira greatness usunikira Imana hanze, kuko yasunikiye Imana hanze Satani arinjira. Ahubwo mfite impungenge, uzavuga ko nagize impungenge nzabisubiramo. Mfite impungenge uko tugenda dusunika Imana yigirayo, niko duhamagara Satani ngo yinjire. Aya mategeko umva uko Imana yabwiye Mose, gutegeka kwa 2:6. Aya mategeko ngutegeka uyu munsi ahore ku mutima wawe, ujye ugira umwete wo kuyigisha abana bawe. Put an extra effort. Ugira umwete wo kuyigisha abana bawe, ujye uyavuga wicaye mu nzu yawe, nuko ugenda mu nzira, nuko uryamye, nuko ubyutse. Uyahambire ku kuboko kwawe akubera ikimenyetso, uyashyire mu ruhanga rwawe hagati y'amaso yawe, uyandike ku nkomanizo z'inzu yawe no ku byugarira byawe. Ni ukuvuga ngo everywhere you go, ibyo ukora byose bibe inspired by the word. Iyo hari ikintu nyashimira Imana, nuko nakijwe nsoma Bibiliya. Ntangira kwarinya, ntangira gushyira ku murongo imitekerereze yanjye yose. Ubu icyo wambaza cyose nakubwira nti kisi nshobora kugikora, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo domene zose z'ubuzima bwanjye. Kandi nabonye umusaruro wabyo. Favor y'Imana iba ku bagenda baryo. Kenshi twebwe twitiranya favor, twitiranya igikundiro cy'Imana n'amazu n'amamodoka n'amafaranga. Igikundiro cy'Imana kizana ibyo ngibyo, ariko iyo igikundiro cy'Imana kidahari, ibyo biragusenyera. Uzarundanya amafaranga uyakuye muri ruswa, urangiriza imageragere. Yewe nirira dukeya nikomereje mu nzira, kandi mfite favor. Ibyo washakaga byose mbifite. Ntabwo ari ngombwa ko ngira amazu 5 muri Kigali ngo mbe mbayeho neza. Mfite imwe ndyama miramuhagije. Si ngombwa ko ngira ikimodoka kinini cy'ikijurano, ako mfite gatoya karagenda. Favor y'Imana iwa kubagendera mu mategeko yayo. Wamvise uko Imana ivuze? Reka tujye muri 11 nanone, aho mu gutegeka kwa 2:11 umurongo wa 18. Haravuga ngo nuko mubike ayo magambo yanjye mu mitima yanyu no mu bugingo bwanyu. Ndimo ndasoza. Muyahambire ku maboko yanyu ababera ikimenyetso, muyashyire mu mpanga zanyu hagati y'amaso yanyu,
mujye muyigisha abana banyu, mujye muyavuga mwicaye mu mazu yanyu, nuko mugenda mu nzira, nuko muryamye, nuko mubyutse, kandi muzayandike ku nkomanizo z'amazu yanyu no ku byugarira byanyu, kugira ngo iminsi yanyu igwirire mwebwe n'abana banyu mu gihugu Uwiteka yarahiye ba sekuruza banyu ko azabaha, ihwane n'iy'ijuru riri hejuru y'isi. Bivuga ngo iyo ukoze ibi ngibi Imana ishyiraho promise, kavuga ngo nugendera mu mategeko n'amateka yanjye ukayigisha abana bawe, you are putting them on the path to greatness. Urimo urabashyira mu nzira yo kuzamuka, urimo urabashyira mu nzira yo gukomera, urimo urabashyira mu nzira y'ubuhangange. Ntabwo ubuhangange buva mu bucakura, ntabwo ubuhangange buva mu bugegera, ntabwo ubuhangange buva mu buraya, ubuhangange buva mu kumvira amategeko y'Imana, ukazana igikundiro cy'Uwiteka kuri wowe. Kandi Imana ikavuga ngo ibyo nubikora ukabyigisha n'abana bawe, uzagenda uva mu bwiza ujya mu bundi, kuko uko abana bawe bazagenda, nibagenda nk'uko wagendanaga n'Uwiteka, nabo bakagendana nawe, ya migisha Imana yasezeranije izagenda iyongera forever and ever. Amen. Reka ngarukiriza ahangaha, ibindi tuzabyiga ejo, ariko mubitekerezeho. Uyu munsi twigaga inyigisho ivuga ngo Imana icyitegererezo cyacu cy'abarezi, parenting God's way, kurera mu buryo bw'Imana, bicyitegererezo cyabo wabyaye. Kandi uwicaye avuga ati ngewe nta cyitegererezo nigeze mbona, reka Imana igukize umutima w'ubupfubyi, kuko aho utagize so w'umubiri ufite data wa twese wo mu ijuru, Imana idukunda. Haleluya. Kandi ndabibahamiriza rwose, aho se atakubereye, aho undi mubyeyi atakubereye, Imana yarahakubereye cyangwa izahakubera, witumbire. Ariko twebwe twabaye ababyeyi, mureke tuba Imana, nako tuba ababyeyi mu isura y'Imana. Abana bacu tubandike ku biganza. Mu gitondo iyo mbyutse hari umuco ntashobora kurekana. Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. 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 Irembo ryera TV, Irembo ryera